Subscribe, uyu niwo mwanya. Ibuka gukanda subscribe kuko nubu. Like and share ku nshuti zawe zose kugira ngo nabo babashe kubona kubyishimo tubasangiza. Ni byiza cyane. Niba utarakana subscribe, jya kuri YouTube wandikemo Ntarungu Movie. Urahita ubona video zacu zose twakoze. Kabisa, Imana igihe ari guhumuriza. Bye bye, epa nawe bambwire. Subiramo.